Je disais, tirant les leçons de l'expérience passée et ayant à l'esprit vos aspirations exprimées, je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus. Ariko nubwo atakivuze hari ibintu bimeze nko kukivuga yakoze na Bosco duhoze tubivuga ahubwo mpise nanayimukana nawe tugiye ubwo wanyaho neva kuba yarahari bakarangiza neva bahita bajya ngo guhura n'umutegetsi wa Nyatura Bosco yambwiye ngo kutabivuga nicyo kimenyetso cyuko azabikora ahubwo erega ashobora kutabikora muri Kongo mugaka bituma neva bakabifatanya mu yandi mayeri mugaka byemeye abanyagihugu bavuga ati nina bibemerera sindabikora birankora kuko ni byambere nabemerewe sinabikoze reka rero ubu ndabemerera umutekano w'igihugu sesuye hanyuma icyo ni cyazamwe nkabona ko gishoboka nzokibakorera nko kubanezereza muga nta kibemereye kuko nini nkibemerera publike mu kubuka n'uwo duhanganye wenyine acyayiruka kwitegura ubwo nzaba ndamuhaye sinyare ya mwisho ndamwereka yuko ibyo navuze ngira ndabishyire mu kubuka kuko ikintu twifuza rega ntabwo ari ukubona kitakedi out of power ikintu twifuza ni umuntu umwe muri cumi nibyo umuntu uvuga ubusimba umuntu uvuga kubaho w'abantu bose ntazi ngo avuge ubwo ukuntu ubu bugomba kwicwa ngo tugomba kwica umwe umwe yaba n'umutekano ubwo ndavuga by'umwihariko hano mu burasirazuba rwagati yaba ayo mahoro yaba umutekano ntabihari arabibungabunga gute kandi ntabihari kike buriya amaze kugira abajyanama ariya afite undi yahaye ikirombe wo kumugira inama ubundi mbere ntabwo yakoraga politiki yakoraga ku ngufu ubandi nyine yari wa wundi nyine wo muri wa za perire arya niwe yabaga wa Brussels mu Bubiligi we niyo yarakiri ariko we uyu munsi niwe utandukanye Nagisekedi w'umunyapolitiki kuko urumva niba yavuze ati ndashaka ko n'abantu tutabyumva kimwe bazana ibitekerezo byubaka yego icyo ni ijambo rya politiki ariko first of all arabimininga ndahamya ko umuyobozi nka Ruto ibyo atabifite ariko nanone rya politiki nta wambi buriya nta muntu nizeraga nk'uriya mugabo wo mu Burundi bita neva burya se waramwizeraga namwizeraga nk'umuntu ushobora yigeze kumwizera nk'umuntu ushobora gushakira solution igihugu cye n'umutekano wacyo apana umuntu waba w'umuhanga ntabwo nigeze mbimuteganyamo biriya naje kubimuvumburamo nyuma yego so rero muri politiki nta kintu kidashoboka ariko noneho uyu n'ubundi hongo nari mvuze neva we na Gikwete ntabwo ndi batandukanye kuko mishoni yabo ni imwe ni lobbying abo bahahurira bose babasobanurire icyo bari kurobingira cya FDLR babasobanurire ibyo barimo kuko kugeza uyu munsi FDLR representative wabo ukomeye bafite uwa mbere burya ni Kikwete uyu nguyu wo mu Burundi yacika intege ariko Kikwete kumuza kucyo bakundaniye bakundaniye iki kugira ngo iyi FDLR na Kikwete babe inshuti kuko kubikora byo uredi uri kumpa ibimenyetso ko arabikora babaye inshuti ariko ubucuti bwatangiye buturutse ku
Je disais, tirant les leçons de l'expérience passée et ayant à l'esprit vos aspirations exprimées, je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus. Yes, reka izere ko bumeze neza nshuti bakunze ba Bwiza TV ndetse namwe abasomyi ba website ya www.bwiza.com bahaye ikazi muri Sunday updates ikiganiro nizera ko mumaze kumenyera ikiganiro kiba kigaruka ku makuru abakomeje kugarukwaho muri iyo weekend akabari amakuru abavugwa hirya no hino mu isi ariko cyane cyane twibanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ahari ibibazo bitandukanye ariko bikomeje za gushakirwa n'ibisubizo bitandukanye. Ejo rero hari ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa mbere 2024 wari umunsi udasanzwe muri icyo gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko perezida w'icyo gihugu Felix Antoine Tshisekedi yarahiriye kuyobora icyo gihugu muri manda ye ya kabiri nyuma y'uko byemejwe ko yatorewe kukiyobora muri iyo manda byensiri. Bimwe mu byo uyu muperezida yavuze mu ijambo ryiwe nyine nk'umuntu wari uri kurahirira kuyobora igihugu nibyo tugiye gutindaho muri iki kiganiro cya Sandapdets, ariko akaba ari n'ikiganiro nyine tuza no kugaruka ku yandi makuru atandukanye akomeje kuvugwa muri icyo gihugu. Turaza kuba turi kumwe na Bosco ndetse na B&M ahubwo turaza kuba turi kumwe na Bosco ari we B&M cyo kimwe na Rabin nibikunda, kuko ama network hari igihe atajya atubera meza, ariko nibikunda uko niko biza kuba bimeze. Tukaza rero kugaruka kuri irahira rya perezida Felix Antoine Tshisekedi turebera hamwe ibyariranze ndetse nibikubiye mu ijambo yavuze ndetse tukanarisesengura twifashishije abo basesenguzi ndabizi ko mubemera cyane. Ni irahira rero ryabaye nyuma y'amagambo menshi, nyuma y'ibibazo byinshi, nyuma yuko intambara yo ikomeje, intambara ihuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23, akaba ari irahira bitatekerezwaga ko rizaba cyangwa se ngo rirangire amahoro, ariko byarangiye amahoro. Perezida Felix Antoine Tshisekedi ubu niwe perezida wemewe n'amategeko wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Zimwe mu mpamvu zatumaga bitekerezwa ko rishobora kutazagenda neza harimo ko ba Martin Fayulu ndetse na ba Moise Katumbi bari bateguje abakunzi babo cyangwa se ababashyigikira ko hagomba kubaho imyigaragambyo the same day n'umunsi nyine irirahira ryagombaga kuberaho. Harimo kandi n'ibi by'intambara nyine ikomeje mu burasirazuba bw'icyo gihugu, nubwo nyine banarahiraga abari ku rugamba bo bari bakomeje gusheringa kuri M23, ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye birimo politike n'ibindi bitandukanye, ariko ntibyabujije ko irahira riba. Perezida Felix Antoine Tshisekedi akaba yaravuze ijambo, nge navuga ko ari ijambo ritanga icyizere cyangwa se ryiza risobanura uko azi ibibazo igihugu gifite kandi afite na gahunda yo kubikemura, ariko ndaza gutegereza numva uko abasesenguzi bo barisesengura. Gusa gato wenda icyo nababwira kuri irahira ryitabiriwe n'abakuru b'ibihugu batandukanye, reka wenda mbababwire barimo Munangagwa Emerson wa Zimbabwe, akazamo Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville, akazamo Cyril Ramaphosa uyu ni wa South Africa, akazamo João Lourenço wa Angola, Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, Faustin Arikanje Touadera wa Central Africa, Ismaila Gere nu wa Djibouti, akazamo Brice Origi Nguema nu wa Gabon, Adama Barrow nu wa Gambia, Nana Akufo-Addo nu wa Ghana, Omaro Sissoko Ombalo ni wa Guinea-Bissau, Samuel Ruto ni wa Kenya, akazamo Lazarus Chakwera ni wa Malawi, hakazamo uyu bamwita ngo ni Karosi Villanova akaba ayobora Sao Tome et Principe, hakazamo Macky Sall wa Senegal, Mahamat Idriss Déby Itno ni wa Chad, hakazamo Hakainde Ichirema ni wa Zambia, hakazamo ndetse n'abahoze ari abakuru b'ibihugu barimo nka Uhuru Kenyatta wa Kenya, wahoze yobora Kenya,
akazamo Radio Regina wahoze yobora Madagascar ke akazamo Jakaya Kikwete yahoze yobora Tanzania ndetse na Olusegun Obasanjo nawe yahoze ayobora Niger hari harimo kandi abakuru b'ibihugu abakuru ba za guverinoma ndetse n'abandi bantu bari boherejwe n'ibihugu byabo bitandukanye benshi batandukanye bonaga ko kubijyanye n'ubwitabire cyangwa se kubijyanye no kuba ubanye n'amahanga bwaba bwarigaragaje ari mahwi ntacyo wabinenga uko byari biri ntago byari bibi nguko uko byari byifashe kubijyanye n'abatumirwa bagaragaye muri icyo gihugu kururi ya munsi birahira rya Felix Antoine Tshisekedi ariko nyine nari mbibabwiye yuko ubwo byabaga turi muri Sanda Press uko ubwo byabaga muri Nord Kivu hoho hari hakomeje sharing zakorwaga n'indege zikorwa ku mutwe wa M23 FRDC n'abambari bayo bari bakomeje kwirasaho abambari bayo batandukanye burabazi babamo wazarendo hakazamo abasadek hakazamo FDLR hakazamo abarundi hakazamo abawagina ndetse n'abandi batandukanye ngabo rero abari bari muri iyo sharing yo ku munsi wejo as they usually do. Ubwo rero ayo niyo makuru yo ku rugamba uko byari byimifashe byatumye uyu mutwe wa Muventura uhita ushyiraho ko nicyo bita couvre feu cyangwa se ibihe ntarengwa abantu bagomba kumara hanze umutwe wa Muventura ukaba wabikoze nyuma y'ibi bitero n'ibindi bitero bitandukanye FARDC komeza kugenda ibagabaho bikaba ari bitero munabizi ko biherutse guhitana abofisiye babiri b'uyu mutwe byatumye rero Muventura mu rwego runyine rwo gucungira umutekano abaturage kuko yo yemeza ko ibi bisasi yo birashwe ahanini FARDC iba yatagetinze kwica abaturage byatumye rero Muventura mu rwego rwo kubacungira umutekano ishyiraho amasaha ntarengwa bagomba kuba bagiye mu mazu yabo kugira ngo umutekano wabo ucungwe neza n'izindegeze gukomeza kubarasaho itangazo rigenewe abanyamakuru M23 yashyize ahagaragara kuri ya 20 kavuga yuko guhera kuri ya tariki nyine ingendo zose zo mu muhanda mu bice igenzura ndetse n'ibikorwa by'ubukungu amasengesho ibikorwa bya za taxi ndetse na pikipiki n'ubwikorezi bwo mu muhanda utubari amaduka amasoko ndetse n'inse ngero bigomba guhagarara saa 12 n'igice by'umugoroba ndetse bikongera gukomeza cyangwa se bigatangira akazi saa 12 za mu gitondo mu bice bigenzurwa nyine n'uyu mutwe wa M23 akaba ari mu rwego rwo kugira ngo ibi uyu mutwe ubashe gukomeza gucunga neza umutekano wo muri ibi bice ugenzura ngibyo ibyo M23 yasabye abaturage bo mu bice igenzura mu rwego rwo kugira ngo bayifashe kubacungira umutekano ngibyo rero ibyo tugiye kuba tuvugaho hamwe n'abatumirwa nitumara kubafatisha ikiganiro kigahita gitangira mu buryo bwimbitse hanyuma mwebwe icyo mbibutsa ni za gahunda mukore subscribe kuri Bwiza TV ndabibutsa kandi ko ari ingenzi cyane gukora share mukadufasha gusangiza abandi bantu ibiganiro n'amakuru Bwiza TV bayatangaje byaba akarusho mwibutse gukanda kuri like kugira ngo mufashe Bwiza TV n'ubundi kuzamura ino channel yigire hino imenye we n'abandi bantu benshi batandukanye bikarushaho kuryoha cyane mwibutse no gutanga comments kugira ngo izo comments nazo zifashishwe cyangwa se zidufashe kubasha gutuma Bwiza TV ibona ibyo cyangwa se uko mwatekereje kucyo yakoze hanyuma kandi gahunda zo gutera inkunga Bwiza TV nazo zirakomeje ni ningenzi ubutumwa buraho hasi ku kiganiro burasobanutse ndabizi ko muzi gusoma mwese hanyuma ubwo mubisome hanyuma bijyanye n'uko umwuka babwira ndabizi ko mwagiye gusenga cyangwa se muri abakristo hanyuma uko umwuka ababwira abariko muza kugenza natwe turakomeza kubagezaho amakuru atandukanye iriwe neza Bosco Denis umeze ute wowe nuko rero nge mpoze mbwira abantu nti ejo Tshisekedi yararahiye avuga ijambo nge ndi kwanariza nkabona nta kintu ritwaye nkabona abishyize mu bikorwa ntago byaba ari bibi
ndetse nta nubwo byatuma Kongo isubira inyuma ahubwo yatera imbere. Bosco, iri jambo uyu mugabo yabwiye aba baturage, wowe urarivugaho iki mbere yuko nkubwira zimwe mu ngingo nge nakunze zaryo? Erega icyo narivuga ho ubundi uretse mbere ni jambo rya politiki uri yamaze kugira abajyanama. Ria afite undi yahaye ikirombe wo kumugira inama, ubundi mbere ntabwo yakoraga politiki yakoraga kungufu. Ubandi nyine yari wa wundi nyine wo muri wa za Berire arya niwe yabaga wa Brussels mu Bubiligi, we niyo yarakiri. Ariko we uyu munsi niwe utandukanye igisekedi na gisekedi w'umunyapolitiki, kuko urumva niba yavuze ati ndashaka ko n'abantu tutabyumva kimwe, bazana ibitekerezo byubaka. Yego, icyo ni ijambo rya politiki, ariko first of all arabimininga ni ijambo rya politiki yashatse kuvuga. Umunyapolitiki wese yatangiye kuba umunyapolitiki aho ngaho rwose imiterere yabaga kumwe like ndayimuhaye hasigaye kubera ko sheya nzayikora ari uko ibyo yavuze abikoze abimini. Ariko ubundi ijambo rya politiki ryo yarivuze kuri iryo rya politiki pe, kubera ko umunyapolitiki ntashobora kuvuga ngo ndatsinze sasa ko twari duhanganye ngo mwiyimbe ngo muyimbe mwigere ati ngaje mwiyimbire. Umukobwa umwe wabitaga nyirarunyonga yitwaga nde sinibuka izina ry'uwo mukobwa, yagiye gushaka umugabo ariko bakaba bamubwiye ko mu rugo agiye gushaka umukazana wa nyirarunyonga, bakaba bamubwiye ko nyirarunyonga atari umuntu woroshye wo kubana nawe. Ahageze nyirarunyonga bakubise imbwa irabwejura, ibwejura ati urabwejura nk'abaza. Umukobwa nawe wari wamwipanze ati irabwejura nk'abasanzwe. Rero Gisekedi nawe ntabwo urumva ko umukecuru ati harajwe inkumi nayo iti harasanzwe, ariko harasanzwe. Rero urumva ko Gisekedi atari wavuga ati harajwe, mwitegure mwiyimbire. Aha, noneho agomba kuvuga ijambo nka ririya. Mbese uyu munsi yavugishije ubwenge, uretse ko nyine ibyaho bitajya bibura. Nubwo yavugishije ubwenge hari amarenga baciye we na neva ako neva kongeye ukanyumva akajya guhura n'umukuru wa Nyatura. Umukuru wa Nyatura babandi bamaze inka z'abantu kujya guhura nawe, waza kubona agafoto ke kari gusecuratinga cyane. Nibyo, bahagararanye bishimanye. Iriya Nyatura to be honest did that to the FDR. Sure, ni bya bindi bya neva n'ubundi abamo ngo utu wati bya bindi byahoze mu Rwanda bya utu power. Yego, ubu nimujya mureba neva nyakubahwa neva, mujye mumubona muri 94 muzamubone ko we ari muri 2024, mujye mumureba mu myaka 30 ishize, we niyo ya stacking ye aristaka in that year. Aristaka neva ndaza kumugarukaho Rabini namara kuboneka n'uwi wabo ni uradufasha kugumva neza. Ariko mbere yuko tumugeraho cyangwa tumutindaho nkiri kuri Tshisekedi, wari umaze kubikomoza uvuga uti yabaye mwiza mwirahira yakoresheje ijambo nubwo uryisenkuri rya politiki, wenda nanjye sindi bujye kure yuko muganije ishobora kuba ari rya politiki, kubera yuko ni ijambo ritandukanye Tshisekedi warahiye atandukanye n'uwiyamamaje, sibyo? Kandi tujye dushimira umuntu icyo yageze kuko ikintu twifuza rega ntabwo ari ukubona Tshisekedi out of power. Ikintu twifuza ni umuntu ubona muri cumi. Nibyo, umuntu uvuga ubuzima, umuntu uvuga kubaho kw'abantu bose. Yes, ntaze ngo avuge ubwo ukuntu ubu bugomba kwicwa, ngo tugomba kwica umwe umwe.
nubwo bitamufiyemo ari byakomeje ariko twifuza kwano uvuga amahoro byibura yavuze amahoro ntayasobanure byibura ari abantu bataba attracted cyane mu kwica abantu nibyo abantu bita sinzi ukuntu nabyita ariko hari abantu bidakurura cyane bitatira cyane kujya kwica abantu ariko yabivuze ijambo ry'umukuru w'igihugu ni umuriro ry'umukuru w'igihugu gusa nibyo aya tuvuga burya ataba twika ni umuriro ijambo ryasohotse mu kanwa rivuze nabi riragenda rikotsa rigasenya rero uyu munsi yavuze nk'umunyapolitike biramusaba kwigisha n'uriya mugenzi we umugenzi we nyine uwo nguwo mvuze uwo muri Nyatura muri Nyatura nawe akamenya ni gute nabana n'abantu ni gute se nahandurimwa ibibazo kuko ibibazo bibaho iteka ryose ariko se buriya yatonganye n'umugore bucyagiye ku muhanda ikibazo yagiye ku muhanda nonese ko mbizi ko yikundira akabyeri ajyaga kubivugira mu bupara ntago bishoboka muheruka akunda kunywera hariya bita kwa Nzamuramba kwa Nzaramba ubuse yajyaga kwa Nzaramba akavuga ati umugore bimeze gutya na gutya si ibyo urumva yabikora rwose namenye icyo kuvuga n'icyo guceceka muri politike ikindi akora ibyo yanduranya nibyo yanduranyiriza yanduranye rwose nashaka ageze icyonzo cyo aho azanduranya ajyana imbunda azazibasangana ariko areke kuvangira abaturage areke kwica abaturage kugira ngo abagire urwitwazo urambabarira kumuvugaho utamuzanye nacyo kuko njye mfite byinshi muzi kugeza uyu munsi nacyo n'ubundi Rabini nataboneka ndamuguha nababwiye ubushize uburyo bagiye gupanga kuzana abantu narabibabwiye sinabibabwiye uburyo bagiye gupanga kuzana abantu gukura abantu mu Rwanda no muri mu Rwanda bakabajyana muri Congo kugira ngo bajye ngo bajye kwitanga muri FRDC abandi bakajya babafata bakajya bakanegosiya bavuye mu kambi bakajya bagaragaza abantu ngo bavuye mu Rwanda bavuye mu Rwanda ngo nibo rwabatoje n'itabara oya ntabwo ibyo wabitubwiye icyanzu cyo simbuza wina bibwiye rero ngiye kuri space cyangwa mbishyira ahandi ariko icyanzu cyo narabivuze okay narabivuze bimaze igihe ibyo abanyarwanda se bari kwicirwa muri vuza muri kasho zaho ari abanyarwanda banengira ngo baranapfuye bari bamaze gukubita amanyundo ku maguru bamena guye imirundi ayo ngira ngo ubu barapfuye se nta makuru mfite niba bakiriho cyangwa barapfuye so nta kuntu nareka kumuvugaho we na Nyatura yiwe ikindi hari urujya n'uruza ruri kuvayo ruri kuva muri Congo rwinjira mu Burundi rwa FDR naba FDR benshi bari kuva mu Burundi binjira muri Congo binjira mu Burundi mbese bameze nka rotation y'abasirikari uyu munsi biri kuba kuva ejo hari rotation y'abasirikari benshi ba FDR bava muri Congo binjira mu Burundi na mayimayi iyo Nyatura rero namubonanye nawe ntabwo ari Nyatura yonyine yo bitunguranye ni FDR kuko bariya ni babana batojwe na FDR aho avuka n'ibintu ikibataringa icyo bagendereye na ikindi gihe burya iyo njya kuvuga FDR mvuga igihoroki simvuga ngo ni umuntu uvuka mu Rwanda kuko FDR yamaze kuba nka Al-Shabaab Al-Qaida n'indi mitwe yose y'iterabwoba nibyo n'ubundi Islamic State kubera ko ideology bafite niyo turebaho tukareba ese ni bantu ki FDR rero ni Nyatura ni Nyatura uretse iryo zina rya Nyatura bafite ubundi ni FDR reka nze gato tugaruke manze mpe Denis nawe sinzi niba amenye ko turi kumwe mbese ubundi wanamusuhuje Bosco yambi Denis namusuhuza gato ndamukumbuye ntabwo uri kumva neza dikoko 150% ahubwo mwibaza ngo watakaga network muno musoro taka network bitewe kuri iki sivyo ra hanyuma deni deni wowe
Dennis. Yo. Ndashaka ko wowe ubanza gato wenda ukoresheje nk'iminota ibiri. Sibyo? Udusesengure ibintu wabonye by'ingenzi biri mu ijambo Tshisekedi yavuze kugira ngo mbone uko mbyinjiramo ku bibazo nshaka kubaza Bosco ari ibyo ngenaye namaze kunotinga Redi yavuze ariko nono ngera udusesengure ibintu nkabi nko mu minota nk'ibiri ibintu by'ingenzi uvuga uti ngibi ibintu byari bishingiyeho ngicyane nicyo yaragamije muri ra jambo ryiwe kuko ni wowe mu Faransa mfite urabizi Tshisekedi garutseho by'ingenzi nubwo mbona ari abatemeranya n'ibyo yavugaga ahubwo bavuga ko yavugaga ikinyuranyo cy'ibyo agaragaza harimo ikintu kijyanye no kubungabunga amahoro cyangwa ngo sauvegarde la paix et la sécurité ni ukubungabunga amahoro ndetse n'umutekano bibiri bitari mu kiriya gihugu yaba n'umutekano ubwo ndavuga by'umwihariko hano mu burasirazuba rwagati yaba ayo mahoro yaba umutekano nta bihari aribungabunga gute kandi nta bihari icyo ni kimwe ikindi bakuze ni ugukuraho ni ukurinda abaturage kurandura iterabwoba ndetse no kurinda ngo imipaka y'igihugu imipaka y'igihugu wabonye ko akenshi ingabo ze nizo ubwazo ziyivogera zikarenga imbibi z'igihugu ahubwo zikinjira mu kindi gihugu bugaragara ku manywa yabo ubundi wabonye abari bambutse bakinjira mu Rwanda ndetse mu birometero byinshi imbere mu gihugu uwo yasize ubuzima abandi babiri wabonye ukuntu byagenze icyo ni icya kabiri byose ari ibintu ashaka gukomeza ariko action zigaragara kuri tere ntabwo zibyemeza sinzi rero nakongera ikindi wenda komeza ntacyo cyongere yuko wakomeza ntacyo ikindi yavuze ngo ngo kwibuka intwari z'igihugu ndetse ngo n'abamaritiri na cya kigarutseho avuga ko ari ngombwa ngo cohesion nationale cyangwa se kubana kw'abanyagihugu mu bwumvikane kandi mu by'ukuri ibikorwa mu burasirazuba bw'igihugu turabizi yego abaca abibwa na bamwe mu bayobozi murayazi mwese ikindi kintu abantu bari bamwiteze ariko atigeze akomozaho ni ibintu yasezeranyije abaturage ubwo yiyamamazaga ukoze intambara ku Rwanda abantu bategereje ikintu avuga kuri ibyo bintu baraheba ati se umugabo usubiye yari amaco yo gutata manda ya kabiri ese ubwo abantu baheze mu gihirahiro barategereje Bosco nta gusubiza Bosco yisubiye byagenze bite aya buri hano nibwo bifite ahubwo bivuze ubwo iyo umuntu atabivuze nibwo bimutekerezamo cyane cyagiye yabivugaga nta byari afite yabonaga aho byava uyu munsi yaba we baba barundi barimo barabirota barimo baradiplowinga hafi y'imbibi z'u Rwanda so navuga ngo ahubwo ubu nibwo bifite kurusha wa munsi cyanjye mu kureba kwanjye mbona uyu munsi ari bwo bifite cyane kuruta cya gihe yabivugaga ubushize ikindi yavuze ku bijyanye no kurinda ngo kurinda amahoro yego ariko ntiyigeze avuga kuyashaka azayakurahe azayarinda yakuye ubwo arahari azarinda yari igihugu iwe ubwo arahari igisigaye ni ukuyarinda bebwe ikintu tuzi ni uko ntayo yari ahari so iyo ugiye gusezeranya abantu uti uzarinda amahoro cyangwa ni ukuyabarinda yashatse kuvuga sinisi nawe igifaransa cye kikaba gisigaye kingana n'icyacu oya ni uko uzabarinda amahoro ubwo aha mbere niko yari yavuze ko azayabarinda none agarusha ate avuga ko azayarinda ataranaboneka kuyabarinda yarabikoze ibyo ntaraboneka menye atazanaboneka bo noneho reka mbinjizemo nzana yarinda adahari
sawa reka mbinjize no mu kiganiro rero jewe ubwo ibibazo byanjye no nze ntangirene na ikibazo cya mbere nshaka kugira ngo duhereho muhereho mumfasha kumva neza uyu mugabo wo muri manda ya kabiri uwariwe murebere kuri aba bakuru b'ibihugu bari bari muri rya muhango wirahira ryiwe ni ibihugu byose navuga ko atari ibihugu by'imvugo arimwe muri ino Afrika ariko twagera kuri Afrika y'uburasirazuba hari hari Samuel Ruto wa Kenya wenyine abandi ni aba ex hari hari uyu ex nubundi wo muri Kenya na ex wo muri Tanzania ni ukuvuga Kikwete ndetse na Kenyatta abo nibo bari bahari ariko hari hari Afrika yepfo donc Sadek ra muri yango Sadek bari bitabiriye ndetse n'uburengerazuba bari bahari ubona ko ari umukuru w'igihugu tutavuga ko atarashyigikiwe ukurikije aba bantu ko bangana n'ibihugu 50 na bingahe biba muri uno mugabane yarashyigikiwe bijyanye n'abari bahari ese kuhaba kwabo ni ukumushyigikira bifite indi meaning tangira Bosco na bina rahageze mwamubonye ko rabina je mumuhe amashi mu mwakire twanakomeje kandi uraho rabbi riko rabini we umezuti ndashimira rugira ari giye tujya tukubura tukagira ngo indeba kure za kujyanye ndeba kurura juzirinda wa mugabo agatiga telefone imana niga yenugwa numuyaga okay ikaze rero mu kiganiro kirimo na Bosco ndetse na Denis nge uri kuri kamera ndi Shadrack urimo no kubibona ko nyina ari nge ukiyoboye nari mbajije Bosco ikibazo n'umuntu uraburetse abanza gisubize hanyuma uraza gukomerezaho ikibazo cyanjye Bosco kirabaza kiti aba bakuru b'ibihugu barenga 10 nari ngiye kubabara ariko ntago mutumye mbarangiza ariko ndabona ari nka ndi kubona baba nka 15 baba nka 15 baje muri iki gihugu kwitabira umuhango w'irahira rya Felix Antoine Tshisekedi nibo nahereyeho ndabaza nti ibi bintu bisobanuye ko bari kumwe nawe cyangwa hari indi meaning bifite nyoranyumva ndakumva neza Naruto tudace ku ruhande tubizi neza ko we no buryo bwo kuza kwiyunga yego kuko hari byinshi aho nk'ibyo kurimbura abaturage gufata abaturage be b'uruhande rumwe akavuga ataba nabo kurimburwa ndahamye ko umuyobozi nka Ruto ibyo atabifite ariko nanone bya politiki nta wambi burya nta muntu nizeraga nk'uriya mugabo wo mu Burundi bita Neva burya se waramwizera nizeraga nk'umuntu ushobora yigeze kumwizera nk'umuntu ushobora gushakira solution a igihugu cye n'umutekano wacyo apana umuntu waba w'umwanga ntabwo nigeze mbimuteganyamo biriya naje kubimuvumburamo nyuma yego so rero muri politiki nta kintu kidashoboka ariko noneho uyu n'ubundi wongo nari mvuze never we we na Kikwete ntabwo ndi batandukanye kuko mishoni yabo ni imwe ni lobbying abo bahahurira bose babasobanurire icyo bari kurobingira cya FDLR babasobanurire ibyo barimo kuko kugeza uyu munsi FDLR representative wabo ukomeye bafite uwa mbere burya ni Kikwete uyu nguyu wo mu Burundi yacika intege ariko Kikwete ntazicika akomeza agapfushinga uwo mu Burundi nawe akaba uwungirije hari ukuntu imbaraga zabo zisa n'izenda kunganamo ariko abo nibo bavugizi nibo bakora lobbying yayo hirya no hino no kumvikanisha FDLR no kugaragaza kuko Tshisekedi aba baba bamwitabiriye aba yamaze kubereka impamvu yo kwica bari abantu bo mu burasirazuba bwa Congo yego bayumvikana rero aba babiri bo yo bajemo baba baje n'ubundi kurobinga gukora lobbying kuri abo bantu erega aba bantu n'ubundi gutyo gutyo South Africa se ntiyarariyo yarahari yarahari nago yahabwa nawe ntiyabwa so rero
abo bantu bose wumve ngo ni nka meetingi ihuza umutwe wa FDR yari yabaye yatumiye abantu kugira ngo ibumvishe ahubwo bose se cyangwa Kikwete na Neva na South Africa abo batatu vuze wongeraho Gisekedi Gisekedi kuko Gisekedi niwe hosta Kikwete se Kikwete wumve ko rewa rwa hostinze gato kuri Kikwete Kikwete ibintu bya yabitangiye ryari yabitewe niki kuba incuti ni ya FDR wabara kuri iki kiganiro nashyize kuri BNDM nakoranye na Egide Rwashya oya nashyize kuri BNDM wagishakaho utakibonye uwo wajya ku gicaniro icyo kiganiro kirabisobanura neza kigusobanura Gikwete ni incuro Gikwete yivangiye mu bya FDR kuko mu cyumweru gishize umunsi nk'uyu ushize Gikwete yarandinze mu Burundi saa cyenda z'ijoro yaje n'indege itari y'u Burundi aza n'indege itari ya Tanzania arandinga mu Burundi saa cyenda z'ijoro ava ku kibuga cy'indege ajya mu nzu bita Ikirimba inzu bita Ikirimba ni inzu ya Perezida wa Repubulika y'u Burundi niwe inama yabereye iyi nama bakorana na FDR harimo abanyarwanda bayirimo babiri bavuye mu Faransa umwe yavuye muri Amerika so rero abo ngabo nujya kumbaza ngo mbese Gikwete muri kiriya kindi muri kuriya kwezi turangije muri kuriya kwezi kwa mbere kwa mbere ndumva narabivuze kandi ubwo Gikwete yagiraga inama n'ubundi yajyaga mu nama inama yari yahuje abantu b'iperereza b'u Burundi na Congo na South Africa ibera muri Dar es Salaam ibera Dar es Salaam muri Tanzania kandi ibi ngo yabaye ryari ariko icyo gihe ndumva narabivuze muri intuza yanjye n'icyo kiganiro ntabwo nyamunda kwibuka usanga nabivuze nsigaye mvugira henshi simenyaho naze nka ya nyamaswa nyamaswa bita Muhango yagiye kuvuza umwana urayibwira bati kugira ngo umwana akire rero biragusaba ko ubona itaka ukura ku musozi utaramukera uhita warapfuye nanjye sinkimenyaho nahugiye ariko ubu Gikwete urumva aho sinzi inama Dar es Salaam ntabwo ari inama ya leta ya Tanzania ni inama y'inka former president yego abashinzwe iperereza rya South Africa abashinzwe iperereza ry'u Burundi abashinzwe iperereza rya Congo n'abashinzwe iperereza ry'igihugu n'abashinzwe iperereza rya presidency abo babaga bari kumuza kucyo bakundaniye bakundaniye iki kugira ngo FDR na Kikwete babe inshuti kuko kubikora byo uredi uri kumpa ibimenyetso ko arabikora babaye inshuti ariko ubucuti bwatangiye buturutse kuki ariko ibi bintu ndi kuvuga ndatekereza ko atari bishya mu mutwe yawe kuko Kikwete ku giti cya 2013 yigeze guhagarara mu nama y'abandi ba perezida n'ubundi akora advocates kuri FDR avuga ngo arasaba ko leta y'u Rwanda yakumvikana nabo ba jenosideri ba FDR ngo kuko bakoze jenoside muri bo bamaze gusaza yego ibyo byo byarabaye 2013 haciye imyaka 11 gusa ntabwo waba ubyibagiwe ibyo byarabaye bamaze icyo bahuriyeho icyo bahuriyeho bahuje umutima wara bahuje ubugome nta nubwo kwica abatutsi yumva ari icyaha kwica abatutsi nawe yumva ari kibi niyo mpamvu abikomeje kubigendana n'ubundi akabigendana mu birenge by'akajya agenda kururana na Ndayishimiye na Ndayishimiye na Baramafosa bo muri South Africa Baramafosa ni imyumvire Baramafosa ubundi iyo bahagurutse bakaza ngo baje kurwanya ubwoko mu gihugu abantu bapfuye bakajya kurwanya Labine ndabona abonetse mfashe mukamuro pita kugira ngo nisubira kugenda mutagira ngo kwabaye kubakirenge okay ikibazo wari wacyumvishe rabi rekada narindi kubaza Bosco nti Kikwete acudika na FDR
kubera iki ibucuti afitana agirana na FDLR abukura kuki ayikundira iki urakoze cyane ni ubucuti bwabo ni bubiri bwa mbere wibuke yuko umupfaso ni wiwe ari uwo mu muryango wa Habyarimana ibyo ntago ugomba nkibyibuka kabiri wibuke yuko mu rudandazwa rw'inkoho zishikwa FDLR imbunda abifise mu ruhara kuva kera kandi byamuhaye amafaranga menshi urumva rero uwapfumbuye iyo soko ni umupfaso ni wiwe kukubera yari asanzwe azinanye n'abo mu muryango wiwe wa Habyarimana urakoze cyane hanyuma rabbi ejo Tshisekedi agira atya ararahira ari amagambo atatu yavuzeho nshaka ko ukomozaho ntabwo ndi bukubwire twebwe konkrizo twari twavuze ku bijyanye no n'ijambo ryiwe ryose muri rusange ariko yaravuze ngo arashaka Kongo iri ini miesekirize kandi iri pri prospere igifaransa ndabizi kucyumva nawe uri nka Denis ku gifaransa ni nkaho ari byo bintu by'ingenzi yavuze mu ijambo ryiwe prisoni mieux sécurisé et plus prospère ndashaka kujya nkubaza iri jambo comment ya ucyumva ibi bintu ni ribi ni ryiza urarivuga hiki ni ryiza ariko yafatiye ku bibazo bihanze Kongo ni kuko abona kuri kwirasambuka byesekirize kuko ndamutekano igira nta kundi yari kuvuga atemeye abanyagihugu ibyo ndaca yari kuba yemeye arabikora ntabikora ndabaza nti ari bubikore cyangwa ntago ari bubikore imanda ya mbere bavuga yuko 85% y'ibyo yemeye abanyagihugu atabikotse cette fois si ça sera 100% gusubiza Kongo ngo ayitere nyibimwe kandi hari imihari iri kwiravuka hirya no hino yiyamiriza yuko Tshisekedi azatatowe yishyizeho icyo cyonyine ni imena mutwe kugira Kongo iri sekirize n'umutekano muke uri Kongo hari imigwi irenga amajana ubungira zara amajana atatu cyangwa amajana ane kuko ku munsi yavuka umuhari urwanya ubutegetsi bwa Kongo icyo nacyo urumva ko ari akananira bahiye ahubwo ubuho bigiye kuyandara nimba yavuze ibyo nta n'ibyo azoshobora na kimwe kimwe ariko yavuze ngo azaharanira ko amakosa yo muri manda ya mbere atakwisubiramo wabyumvishe ko abizi ko no muri manda ya mbere nawe hari amakosa yabayeho ubwo kuba bizi se ntabwo twabiheraho tuvuga tuti uyu mugabo agiye gukosora ibyo yari yarakoshejeho nimba ko agomba amakosa yo muri manda ya mbere adasubiramo nabanza akora ibyo yemereye abanyagihugu muri manda ya mbere kavuga ati ibi sinabishitse ko kubera intambamye reka mpere kuri ibi nemeye ndabihetse hanyuma mejeje kubiheza mbone gufata ibyo bindi nemeye wewe ntabwo ari nko kurimira ku musozi wewe kivi cya mbere ntiwagitogeje hanyuma uce ufata ikindi aho ngaho byo harimo akabazo ariko ushobora kuvuga uti kivi cya mbere ndabona wenda nahingaga ubutaka butera cyangwa se ahantu nahingaga ndabona umusaruro waho atari wo ukenewe narindi guhinga hahingwa ibijumba kumbi burya nkeneye ibishyimbo cyane reka mpere ku guhinga ibishyimbo ibiharage Kongo yemereye ibya mbere n'ubu niya Kongo yongeye gushyira ko ibindi bya kabiri none bazomwizera bate n'ibya mbere hari akantu k'akagani bahora baririmba mu Burundi hari ngo kuri buyoya ngo barabatwa twebwe urazi ko tukivuga imiryango n'amoko rero ngo buyoya yari yarabemereye amabati hanyuma ntiyayabaha agiye kubagendera rero baca bashinga ururirimba baririmba ngo turaserutse turaje ngo kuri ya mabati na bya biharage naho mutaduhaye Kongo bazotamba bati Tshisekedi turaserutse turaje naho ibya mbere utaduhaye yego none wumva azohera kubemerera ibya kabiri bavyumve ko bazobibaha aho ngaho urashaka kuncarenjinga umugani ariko nanjye ndanahahera nibaza ikindi kibazo mu kwiyamamaza hari ibintu yari yaravuze ariko mu kurahira ntago yabikomojeho kandi iyo yakomozaga kukajya kumera nkako umunyamakuru wari uri kuri kamera yitaga kamera mu baturage ukabona ko ari cyo kintu bashaka kuri iki kintu cyo cy'ibintambara reka bari ko mbyita
hari ukuntu we ntigize avuga ko none hazagaba intambara ku Rwanda ngo bikomoze ho byeruye ariko yakomozaga ngo hari ibihugu ngo byabateye ibyo bituranye arongera aravuga ngo mu gusekiriza nyine Republika ya Demokarasi ya Kongo igihe ibyo bintu yabivugaga wabonaga kuri kamera bakwereka mu baturage ko ari byo bintu bashaka ko akora bahise baserebura nyine urabona azabikora urugamba za rugaba cyangwa azavuga ati intambara ntagire butanga igisubizo ajye mu biganiro aya icyo guterwana cyari cyo muri manda ya mbere we nitwumvikanye uko ivya mbere yari kubigira ivyo yari guhera ko none byaramunaniye yabivye icyo rero cyari muri manda ya mbere nigikirimo wumvise akivuka aso yavuze nacyo yavuze cyajanye na manda ya mbere ariko nubwo atakivuze hari ibintu bimeze nko kukivuga yakoze na Bosco duhoze tubivuga ahubwo mpise nanayimukana nawe tugiye ubwi wanyaho neva kuba yarahari bakarangiza neva bahita bajya ngo guhura n'umutegetsi wa Nyatura Bosco yambwiye ngo kutabivuga nicyo kimenyetso cy'uko azabikora ahubwo erega ashobora kutabikora muri Kongo mugaka bituma neva bakabifatanya mu yandi mayeri mugaka byemeye abanyagihugu bavuga ati nina bibemerera sindabikore birankora kuko n'ibya mbere nabemerewe sinabikoze reka rero ubu ndabemerera umutekano w'igihugu usesuye hanyuma icyo ni cyazamwo nkabona ko gishoboka nzokibakorera nko kubanezereza muga nta kibemereye kuko nini nkibemerera publike mu kubuka n'uwo duhanganye wenyine acyayiruka kwitegura ubwo nzaba ndamuhaye sinyare ya mwisho ndamwereka yuko ibyo navuze ngira ndabishyire mu kubuka so neva se ukabona ari we uzifashishwa mu kubikora yego kuko nawe nyine arabishashaye buriya none kubonana n'utwara Nyatura bijya ntacyo ubona ko bivutse ni ukuvuga yuko bariko baraprepara tere y'ingene bazobikora bibaye ngombwa baze banayishyire mu Burundi kuko iya Kongo iboneka ko iri komplike igoye urabona ko M23 umupaka wa Noze w'u Rwanda n'u Burundi isa n'ukwiriko irawigarurira nka wose tere isigaye gucamwa niyo mu Burundi rero zijya nama nta wubizi icyo ziba zigamije hari naho ari ukwinjirira mu mpande zose uciye mu Burundi hari naho mvuze hari naho kuko inama zabo nazo nzi ibyo bapanga hanyuma rero Bosco yarahoze ambwira ati aho iwanyu abanyarwanda ngo barageraniwe ngo mu kasho ngo bimeze nabi wowe uhari icyumvirizo utera abanyarwanda bari baraho ngo ndatekereza ko ari abari bahari igihe bafungaga imipaka kuko nta bandi baba baraje nabo baba batari batekereje kabiri abo banyarwanda bari baraho ubuzima bwabo bwifashe gutera bi bafata baramufunga arabafunga ari nawe afungana n'abana hari abo bayoye bajya guta ku mupaka abo baratomboye ko hako bufungwa bufuma bagutwaragaza gukunuga ku mupaka ukajya kugenda mu gihugu cyawe rero ni uko mu bisanzwe ibya leta yacu urazi yuko ni leta agateka kazina muntu si kirenga mu minwe yayo nicyo gituma yumvise ati biraze hagati y'u Rwanda n'u Burundi cyari kumubera cyiza yo gukura meza agirikana ibyo Bosco ari kwambwira se ko mu kasho bicwa ayo makuru yafite ngo baricwa barakubitwa ngo inyundo ku birenge no ku bitsi do you have such information babica barundi umunyamahanga natohoza ndabigira ko by'uko baramaze gufa mugabo icyo gufungwa kiriho barafunzwe abapfuye nawe tuzi ko hari umwe yakora muri ambasade hari kuri Peter Nkurunziza niwe bishe gutsinda mu mpimba umva rero kandi sisitemu iracyari yayindi ntubwire ngo yarahindutse n'abandi rero katubirindire nibyo hanyuma nkurekura kugira ngo nkurekure ndashaka ko gato gusa ukomoza kuri Neva nk'umukuru w'igihugu wageze hariya kuri Stade Martiri iriyo muri Kenya ukabona yahawe amashyi menshi urebye uburyo yakiriwe n'abakongomani ahageze biriya bintu urabihihe meaning rabi urabona hatari ikintu abakongomani bashaka nubwo uri kumbwira ko Tshisekedi atazacyo urabona abakongomani hatari ikintu bashaka abakongomani burya n'abantu bakunda ibintu by'induru ni n'abantu bemera hakiri kare nimba uri kurabibona
umva ibyo byisagwe yababwiye bakaraba n'ingene neba yarungitse ingabo akujya kugwana na Mventura wabasha babona boba bawacha baheza kumurika kazoza kejume ngo akabonye yuko neba yiteze kubakura ko igihugu cy'u Rwanda nico bamubwira ko dimwe tuvuze dufohoye nibyo ariko hakumenya mbega arabishoboye mbega byiwe byo arabishoboye mbega abanyagihugu biwe bobo kugira ze kuririmbwa n'abanyagihugu bo mu kindi gihugu abiwe bakoma induru byo ntacyo byomubwira kuko yari kubanza karaba imbeda barundi tumuririmba kurya abakongomani bamuririmbye cyane turiko turaniha n'ibikorwa ariko arakora nimba yahisemo rero kuririmbwa n'abakongomani ntacyo ubuza ko bamurungika kuba perezida wa Kongo tukaraba ko bishoboka kuko burya abarundi nabo bafise ibyabo baririmba by'iwabo bitandukanye n'abirya abakongomani bariko bararirimba ahubwo umuntu arahita yibaza ikibazo icyo ngicyo usorejeho kuki mwebwe mutamuririmba kandi abakongomani bamuririmba hari muri ba nta munoza oya urumva Kongo ko ari parabiba ndibabibone afise cyari ko arakurayo abereka ko ari ko bakura ko kunutseye kwindi ko Mventura iwacu na ibyo yivye muri Kongo ntaduhako arabika tukagira inzara tukagira no guhomba abacu bagiye kuguzwa bwa butunzi ariko ariba muri Kongo none turirimbe cyane turire tujye mu Kiganda vuba n'ibintu bidasaba ibiri bidasaba ntabwo bihuye mugani Bosco uyu mugabo tumuri mbere cyangwa hari ikibazo ushaka kumubaza Mbo dabire katugushimire cyane urakoze kuri iki kiganiro uduhaye kubwo turakuribeye nituza kukubona uri hano turongera tukubaze ariko nuza kubudahari turakurekura uyigendere umugani hatagira n'abagusanga Okay. Bosco ngaho tangira manzume updates zo ku rugamba noneho byifashe bite uyu munsi byari bimeze bite ejo nahoze mbona bavuga ko nubundi hari kubaza sharing izi ndege mu gihe perezida yarahiraga uyu munsi bwo byifashe gute umwuko hari nuwe ejo umunsi wejo nta sharing yabaye umunsi wejo akise kedarahira ari kimya cyane hose eh ahubwo kunyeretse ko utajya ukurikirana kuri iriya chene yanjye kuri chene yawe ntabwo nakurikiyeho ejo mba ndi ku isabato ariko nahoze mbisoma ano ari umuntu nahoze mbona ari kubyandika uyu bamwita ngo niba ari kivu nawe wari uri kwandika yuko ngo none indege yari iri gukoreshwa nanjye ndi umudive ejo nta sheri ingenzi zabayeho ntaho nzizi wasanga ariko urabyumva ko ntabwo nanone ndi buvuge ngo ibyo yavuze si byo kubera ko ntabwo wamenya byose icyarimwe n'Imana hari byicika niyo babona hari abantu bapfa mbira mupangu nibyo hari aho bashobora gusheringa akahamenya ajye simpamenya ariko umunsi wa none sheringize uze kujyaho ntabwo namenya amasaha ngo nsanga ariko igihe nabivugiye byari bimaze iminota itanu uze kujya kuri B&M Congo Basisi News ibintu updates ziriho batangiye gusheringa n'igifaro ubuce bwose bugiye buriho ariko ubwo ndi kugira ngo hagati ya Sake na Karuba niho imbunda yari iri niho basheringaga hafi y'inzu ya Mwangacucu za ayo makuru yose ari muri ibyo ngibyo ariko batangiye gusheringa ikindi ni uko wazarendo yateye 50 bagahita baba kura simukadi ugize uti 50 bose babazarendo bari bateye muri icyo gitondo 50 by'abagenekeye gute babakuyemo simukadi babakuyemo simukadi bose babazarendo bivuze ko batakiri kure ndabyumva ngo ntabwo bari kuri rezo ntabwo bakiri kuri rezo
ikindi nakongera kuvuga iki kintu nuko twakivuze abantu ntibacyumve kandi mu buzima bwanjye nifuza gutanga amakuru atari confusing abantu batazagira umuntu ugwa mu kantu atakazi mwibuka ibintu bya Kamina bya security inze general yafashe Kamina ni igihuha bavandimwe nabibabwiye uwo munsi ko ari igihuha atagira ubyikobo bigwamo niba hari uwabiguye mu yarinze kuko nari nabivuze simbasaba kunyizera ariko ndabasaba kumva byibura mu gakadiriya ku makuru mbahaye cyari igihuhana n'ubu ni igihuha uriya mu generali yigeze afata Kamina mu maboko ya leta cyari kigamije iki cyo gihuha narabisobanuye bazasubiza bwiza inyuma y'icyo gihe irabivuga narabisobanuye byose kiba icyo gihuha cyabereye wazasubiza bwiza inyuma abyumva Ebyo Rabini wari ubajije by'abanyarwanda bari mu dushukwe Burundi ahangaha njyewe iyo mbaha amakuru burya nzana amakuru arenze iby'ibinyamakuru nibyo kuko nzana amakuru y'igiperereza rero mwajya kuba amakuru ngo ubaze Rabini ureba amakuru yihishe ndeba kure ngo muwazi ngo se ngo mugashukwe Burundi muri documentation ngo barimo baramenagura imirundi n'inyundo ya kinubi imirundi y'abanyarwanda mugana ibyo bintu ntago yabimenye abimenye ageze abimenya baba bari kubicira ku Karwanda nko muri Kongo ngo muri Kongo buriya mubona bica abantu ku Karwanda muri documentation baba bishe benshi kuruta bariya ariko abo muri documentation abaturage ntibabamenye so rero abanyarwanda barimo barahohoterwa bari hari bane nyirizina erega bivuga leta y'u Burundi yita ibyumva ihita ivuga ati buri hari n'igihe nyamvuga hari igihe bazanshakira uburozi ihita ivuga uti umugenga yaratwinjiriye cyane ntabwo bazakubona don't worry niba kandi utirinda ubonawe waba ufite ikosa da ugomba kumenya yuko nyine batagukunze wese urumva wayoberwa ubwenge uragize uti uyu munsi rero 50 nibo bahasize ubuzima babawaza rendo hanyuma M23 aritangaza ejo yashyize ahagaragara rigenewe itangazamakuru iri gutanga amasaha abantu bagomba ubwo ni ukuryama no kubyukira bagomba kuba bari mu ngo nyine bahagaritse imirimo saa 12 ibi bintu ntibifitanye isano no kuba hari iri gukubitika cyane mu iyi minsi kagira iti akazi kabaye kenshi ni mutugabanyiriza akazi yarakubititse se ntabwo yakubititse mu rwego rwo kurinda abantu ubwo se leta yazaniraga kafiyu yavugaga ko leta yasenyutse covid yafashe leta cyangwa bashyiraho kafiyu kugira ngo barinde abo bantu iyo kafiyu yashyizeho niyo kugira ngo ishobore kurinda abo bantu kubera ko urumva mu masaha y'ijoro kugira ngo urinde abantu 100% biragoye n'ubundi impamvu mbikubajije gutyo ni uko mba nzi ko hari abantu bashobora kubitekereza gutyo especially abatari puru bashobora kuvuga bati turabona ko rero batangiye gukubitika batangiye kuvuga bati mutugabanyiriza akazi mujye saa 12 byibuze kugira ngo tubone natwe akanya ko kuruhuka cyangwa se ko kuruhuka nyine bongere bafate agahenge amabomba tumereye nabi ariko nk'uko bisobanura ntabwo umugani ibyo byaba aricyo gisobanura ahubwo igisobanuro cyanya cyo cyahabwa ni igisobanuro kivuga kiti in case umutekano ugomba kurindwa hagomba no kuba hari ingamba zituma urindwa neza kandi bikaba biri n'umuri en faveur y'umuturage none se Bosco kuri iki kiganiro nshaka kugira ngo tujyane ku musozo reka tujyane kuri cya kibazo nabajije Rabini ku ngingo yavuze ati turashaka Tshisekedi nyine babivuze ati turashaka Kongo iri ini iri bien sécurisée kandi iri plus prospère nari natangiye cya gihe mbabaza ijambo ku ijambo ku byo nari nateguye bikubiye muri iri jambo ryiwe ariko Rabina yitaziramo ariko kuko twamusezereye none wowe tujyanyemo
Please ni nukufuga yuko aziko muri union ya wa kongomani harimi chibazo. Chosiko tuvijumbi kanaho? Inde? Chisekedi. Kubashaka Kongo iri prison ni si ikimenyetso cy'uko azi neza yuko hari ikibazo muri union y'abakongomani. Subijeme kutera ariko hari. Utikira bi muri Kongo umuntu yemerewe mande byiri ni na Bosco na hakimbonera kure duta muri ku mugono nawe nyine ubuzima buramujya ku mugono ubuzima bwa bibi nange wamfura we nange kujya wamfurira abasese guzi bajye no dogi iminsi ntago muje ntago mworohewe namwe muragiraniwe ta uri safe numwe rabina rahangana n'indehe bakure nange mahangane n'ubuzima. Wewe ni wari ubuzima nta kibazo ubuzima bwo wabo managing ariko ibintu bituruka hirya byo biba bigoye. Ese byo wagize ngo se hirya wamfura icyo navugaga kubera muri Congo umuntu yemerewe mande ebyiri ubundi ataguye mu mutego w'u Burundi Tshisekedi ashaka yagarura amahoro kuko nubwo mwavuze ngo imitwe ngo urwanya leta nta mutwe uhari urwanya leta umutwe uhari uhanganye na leta urwanira kubaho n'uwa M23 wabonye n'imitwe yose ni iya leta niyo yayishinze rero yabishatse yagarura amahoro muri iyi manda ya nyuma kuko n'ubundi ntayo ya gatatu akeneye. Ubwo icyo usobanuye urasobanura ko ikibazo kiri hariya ni M23 yonyine ariko se ubona M23 bayikemuye ikibazo iriya mitwe yonyine nicyo ntabwo mvuze ngo yo ni ikibazo ndavuze ngo niwo mutwe uhari yego uvuga oya hagati yawo niwo batumvikana ku cyo yego niwo batari kumvikana yego. None se ndakubaza nanjye urabona igihe yakumvikana na M23 hatashobora kuvuka ibintu bibiri. Icya mbere ya mitwe yarwanyaga M23 kubera yamize ingengabitekerezo ikaba yahita ijya muri opposition yo kumurwanya Tshisekedi cyangwa se indi mitwe noneho yoyo yari iri hariya igamije kurira mu kukuba M23 itumvikana na leta nayo igahita isara ivuga iti noneho niba yumvikanye na M23 twebwe dusubiye rero natwe gusoresha dusubiye gushaka uko tubaho. Nta mutwe hariya wishinze imitwe yose nibo bayishinze nta mutwe hariya wiyobora imitwe yose nibo bayiyobora uretse uwa M23 niyo mpamvu bazi ko nta mutwe ujya wishinga ukabona na M23 nabo bashaka ko bayitwerera kuko bazi ko umutwe ushingwa nabo uwo batashinze bazi kutabaho ariko twe tubizi kurwanira uburenganzira umenye nuko iyo ushinze umutwe umenye ingene uwushinga mugana umenye ingene uwushingura ubu hariho abari batubereza abashingamateka imigwi myinshi yashinzwe n'abagomba intebe z'ubushingamateka ubu bazibuze wibaza ko guca bafata ingingi zihe icyo Tshisekedi ari hagati y'ibintu bibiri niyo mitwe yitwa ko imushigikiye ntuzi utangare ibyo niwabona ari mwiyo uhindutse abazi biwe. Aho hantu nashakaga kuza kuhagera ahubwo umuganira buriya abakatange barakomeza baceceke mandira zarindirangira bacecetse cyangwa hazavukamo akandi kantu regana ntuza yagiye buriya na Bemba bamugeze habi ashobora gusubira mu ishyamba Bemba se bashwanye none yo wagize ngo ibyo yari yizeye bari baramwijeje babimuhaye kubera nyine uri muri leta mu ishyaka rye bashyizemo umudepite umwe kuva mu ishyaka rye atekereza ko ari byo bari bavuganye ariko se inzara se ubwo inzara yari afite arakira inzara maze ajya kuririra abandi ibyo bintu biri bubeho koko Bosco nta waririra rirebaho abantu nakubwiye barwanira abandi bantu hariya muri Congo barwanira Congo nk'igihugu ni M23 abandi bose bari kuri misiyo y'abazungu abandi bari kuri misiyo y'inda zabo
dore se urumva nyine Bemba we inda yiwe hari kibazo ifite ubwo ari buje kureba ngo abarwana shaka banje bo barashonje oya ari rebaho nari bwirebe yatapi nawe yarayikeneye eh cyokora koko nakare akanya afite bari bukamukureho any time none wari ugikomeza buriya ndaje nkure kure mukanya ariko banza usoze kuri kino kibazo wari ugikomeza uvuga uti ari M23 bumvikanye ikibazo cyakemuka ati ikibazo nuko atazapfa kubyemera kubera ikibazo nyine cy'abari abantu bandi baba muri no mu matwi ariko nkuko wari ubivuze M23 uravuga ko ariyo iri muri opposition bigaragara ko ari wo mutwe utari w'abakongomani cyangwa se atari bo bawushinje bo bwawo nanye nkakubaza nti iyi mitwe yindi uvuga ko ari we wayishinze naramuka yaramutse avuze ati deka M23 nayo tuganire twumve ikibazo cyayo iyi mitwe yindi yashinze ko yose ibona ko ubona kirira kukuba irwanya na M23 ntago bahita bashwana ntago bari bakakinsubije neza Umutwe w'umutwe w'abakongomani ariko utarashinzwe na leta wabayeho ariko nubwo none tuba tuzi ngo ntashinzwe na leta kubera wabayeho ku bibazo batezwaga na leta ahubwo warashinzwe na leta nibyo n'ubundi iba yaratumiwe ehe rero baramutse bashatse gukemura icyo kibazo babishyiraho yabanza gukonvesinga abo bandi wigishije gutana mwibuka kamishona polisi muri goma avuga ati mubyukane imihoro amacumu buri wese cyafite cyakicumu na byose byukane mwica abana n'abagore abandi tujye kubahiga mu mashyamba muraturanye murabazi yakongera agahagarara akavuga ati nta muntu wemerewe kwica umuntu bitewe n'uko asa bitewe n'uko yarimwe bitewe n'uko yavutse icyo ni kimwe gisekereti nawe akongera agaca mu bo yaciyemo n'ubundi ajya gushinga umutwe kuko afite abahemba muri iriya mitwe hari abadahembwa hari n'abahembwa kandi abahembwa burya iriya mitwe irabumvira nibyo akababwira ati mubabwire batuze batabashiraho kugira ngo abasore banyu batabashiraho mureke twumvikane na M23 kuko none si iyo 50 ipfuye mu mwanya utekereza ko itari yabo yari yabo nabo bari bayikeneye nese bari bwongera bashibuke biragoye yaba ihumure n'abakababwira ati kuna muri cumi mubeho n'abandi babeho ereka ikintu kibura ni kimwe tubaneho n'abandi rero kuba yabikora mu kanwa akavuga ati tubaneho n'abandi keretse avuze ngo we muventura izi ibeho mwebwe mushiri nyabwo byaza n'izindi mvugo ati mureke tubaneho nabo nta kibazo kuna muri cumi turekeraho kwica turekeraho noneho agashyiraho amategeko kuko ibyo nanone ntabwo wabivuga ngo bibe birahagije birarangiye gusa abantu bamenyereye gusahura gusambanya ku ngufu gukora ibikorwa biteye isoni bigize ibyaha byose bivuze ko ahubwo yahita ashyiraho amategeko yo kujya ahana uwakoze igisa n'ibyo ngibyo akaba ari yo akurikira ntavuge gusa ngo birekeraho ahubwo agashyiraho amategeko ari siriyasi byibura agaha kado Kongo y'imyaka itanu y'amahoro abikoreye Kongo uremera ko kubwa Kongo ubwayo ishobora kumusaba abaturage ubwabo bashobora kujya mu mihanda bati tugukeneyeho manda ya gatatu birashoboka cyane binyuranyije n'itegeko nshinga birashoboka rwose abaturage banyotewe n'amahoro ukeneye kubona amahoro mu baturage bo muri Kongo ajya mu Rwanda ku buryo hari n'abo nabonye nzi bakorana na FDL bajya baza kwibera mu Rwanda nabonye bareke niba bishakira amahoro se hari ikibazo nta mahoro bashaka umuntu ushinzwe kugurira FDLR imiti akaba ari aho mu Rwanda ariko barashaka amahoro si iyo miti ntayijya atanga hoda biramworoheye gukora hoda biramworoheye aya urongeye nibye nawe so niyo mpamvu nkubwira ngo ntabwo ujye ukurikirana kiriya kinyamakuru cyanjye kiriya kinyamakuru cyongeye gutangira kugikurikirana cyane akenshi ushyiraho ikiganiro mu masaha mba ndi gutunganya icyaha ariko ngiye kubyitaho cyane ushyiraho nkikurikira amakuru menshi niba ushaka amakuru hari yo urisanzuye turiya nshyiraho ari tugufi buriya mbanje nyafite yuzuye nkahita nyakubitaho
biragaragara ko hariya wirekura cyane ubu nanjye ntago nzongera kuhacikirwa n'abakunzi ba Bwiza TV kandi nabo mpise mbibukirizamo kugira ngo nabo bakurikire cya kinyamakuru hari hano urasesengura ariko hariya uba umunyamakuru na ubwawe ukayatanga makuru utanga makuru nibyo reka kandi ngo mbonewe n'umwanya wo kukurekura ngushimiye urakoze cyane niba uri buze no kunshyiriraho link bakakimenya icyo kinyamakuru ni BNDM Congo Massive News uze kunshyiriraho link bakibone vuba icyo kinyamakuru ndabikora byose ayo makuru ayariyo yose breaking news niho bari urakoze cyane ugira umunsi mwiza namwe mugira umunsi mwiza Imana ibarinde kandi muryoherwe na gahunda zanyu murimo thank you welcome Labine uracyari ku murongo cyangwa nawe wagiye andali ubuze wowe nakabaye nkusaba update zo mu Burundi ariko ibyari byose burani zimwe wambwiye nawe ngiye kukurekura rero ugende ahubwo utegure neza gahunda yuko ejo tuzakora hamwe ikiganiro gisesengura imanda ya kabiri yatangiye mu bucuti budasanzwe buri hagati ya Neva na Tshisekedi twibanda cyane ku bihembo bagomba guha FDL Okay, sawa yebyiza. Shuti bakunze babwiza TV ndetse namwe abasoma website yawe eshatu akadomo.com nange reka mbashimira ko twabanye muri iki kiganiro ndizera ko cyabaryoheye mwibuke gukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel mwibuke gukomeza gukora share ku biganiro dushyiraho mwibuke gukora like kandi mwibuke no gutera inkunga Bwiza TV hanyuma kirashye makuru cya BNDM nacyo kira hasi kirapininze muri comment ndizera ko nacyo muri bugi kurikirane mukamenya andi makuru menshi ya breaking news uburyo ayakoramo bitandukanye n'ibiganiro dukorana hano niyo mpamvu mumukurikiye mwarushaho kumenya makuru cyane cyane ayo yami imbere nyine kuko aba yigereye kuri tele cyangwa se abafite abantu bari kuri tele bahita bayamuha ako kanya ndabashimiye rero kandi nkomeje kubifuriza kugira ibihe byiza weekend iri gusoza ariko ndizera yuko yabaryoheye muzagire intangiriro z'icyumweru nziza kandi kizababere icyumweru cyiza muzayimuronke muzakomeze kubona inyungu z'ibyo mukora kandi ibihombo bijye kure yanyu nitwa Shadrack Niyonsenga mugira ibihe byiza